Yesu ashimwe. Nongeye gusuhuza mu izina rya Yesu Kristo rikomeye kandi ritangaje. Nguha ikaze kuri iyi ahagutse yanjye nawe. Uyu muyoboro wacu wa YouTube aho twamamariza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo biciye mu nyigisho ndetse no mu bikorwa bigamije kugira ngo umubiri n'ubugingo bw'abantu bihemburwe. Imana igumugisha wowe tuninzini. Haleluya. Ni jewe Pastor Jackie. Uyu munsi nishimiye cyane guhagarara imbere yawe ahangaha kuri agatuti kugira ngo gusa ngusuhuze nkubwire ngo uraho uri amahoro aho uri hose umeze neza. Nukuri reka dufata akanya gatoya dusenge. Data wera mu izina rya Yesu Kristo rikomeye kandi ritangaje, twongeye guhimbaza kuri uyu mugoroba none, twongeye guhimbaza kuri ijoro ry'iki gicamunsi, uyu munsi aho turimo twibuka imyaka ishize 2020 n'ibindi by'imyaka ishize kuva utwoherereje wa mufasha wadusezeranije. Habwa icyubahiro databuja mu murimo wawe, habwa icyubahiro databuja mwami Imana mu mbaraga zawe zikorera mu bera bawe. Icyubahiro nishimwe bikuzamukire. Hari abantu benshi ku isi mwami uteka batumbereye ijuru, basaba mwuka wera, bagusaba n'ibitunga ubugingo, bagusaba n'iby'umwuka, bagusaba mwami, bavuga bati nihongere habe Pentekoti. Natwe data dutiraniye ahangaha dusaba Pentekoti, duhora dusaba Pentekoti. Turabizi ko yaje ariko niyongere bushyashya, kuko data ayo mavuta y'Imana yongera tumanukire, yongera tukuzure, yongere. Uyu munsi bwo turimo twibuka Pentekoti wasezeranije kandi ukayishyitsa. Uri Imana isezeranya kandi ikagezaho ukuzuza isezerano. Uri Imana wuzuza isezerano. Turagushimiye cyane mwami Imana. Muri aka kanya ntago nabandi imbere yawe ngo ndeke gusengera umuntu wari we wese ahari hose. Umuntu wari we wese urwaye ndamusengera mu izina rya Yesu Kristo, mpamagara kubw'imbaraga zawe, kuko mu byimba yawe dukira indwara. Muri aka kanya data wera nongeye guhamagara kuri uyu muntu uri mundeba muri aka kanya ufite ibibazo bitandukanye. Witeka Mana yacu, ndagusengera wowe uri mu bitaro kugira ngo Imana ikwiyereke. Ndagusengera wowe ufite agahinda gakabije, ndagusengera wowe ubabaye, ndagusengera wowe ufite ibibazo by'urugo, ndagusengera wowe ufite ibibazo by'urushako, ndagusengera wowe ufite ibibazo by'urugo by'abana. Witeka Imana yo mu ijuru ikugaragarire, wowe utabaza Yesu, wowe urwaye, wowe urembye mu mibyimba ye niyo dukira indwara. Ndagutabariza muri aka kanya muri ijoro rya none ahangaha kugira ngo Uwiteka kwiyereke. Wowe waburaye, wowe wabuze icyo wambara, Uwiteka Mana agusanga aho uri, kandi nongeye kwifatanya nawe wowe uri mu bukwe, mu byishimo no mu munezero, kugira ngo ibyo ukora byose byubaheshe Yesu Kristo. Uyu mugoroba uburi umugoroba w'umugisha, uyu mugoroba uburi umugoroba uhindura amateka yawe nkuko amateka y'intumwa yahindutse ku munsi wa Pentekote. Reka nawe amateka yawe ahinduke mu bifatika no mu bidafatika, mu bigaragara no mu bitagaragara. Ibyo tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, ariko ibyo ari byo byose bibaho bigomba kubahesha Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza. Mu izina rya Yesu Kristo tubisenze tubyizeye, amen. Haleluya. Ubu mu mugoroba wa none aha nta kintu nshaka kukubwira. Ndashaka ngo utumire Yesu ngo azamutse agiye mu ijuru, aravuga aya magambo, abwira abigishwa b'aya magambo, avuga ati, ni mu byakozwe n'intumwa mu gice cya mbere ku murongo waho wa 8, ivuga ngo icyo kora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'i Yudeya yose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Haleluya. Iryo ni ryo sezerano Yesu yasezeranije abigishwa we agiye kuzamuka. Aravuga ati nukuri, barimo bamubaza ibibazo byinshi ariko bababwira yuko nukuri muzahabwa imbaraga. Avuga iryo jambo, hari imbaraga za mwuka wera, imbaraga bahawe ku munsi wa Pentekote, arizo mbaraga natwe twahawe, twebwe abizeye Yesu biciye mu ijambo ry'abari bahawe imbaraga ba mbere. Izo mbaraga ziracyakora, izo mbaraga ziracyadukoreramo, izo mbaraga ziracyatuma tugenda muri Yerusalemu yacu ni Yudeya yacu no ku mpera y'isi aho turi. Turacyavuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, ariko kubera za mbaraga zavuye mu ijuru, imbaraga z'Imana, mwuka wera n'imbaraga z'Imana. Unyemerere ngutumire ejo saa 4 zuzuye amasaha ya Denmark ndetse n'amasaha yo mu Rwanda, kugira ngo nawe tuzongere twiyibutse kuri izi mbaraga. Izi mbaraga zituma twamamaza Yesu Kristo, izi mbaraga zituma turyoherwa Kristo, izi mbaraga zituma duhagarara twubaka kuri uru rutare twubatsweho, atari imbaraga zacu ariko imbaraga za Yesu Kristo. Reka ejo tuzafatanye gucelebratinga umunsi wa Pentekoti. Haleluya. Jye nawe ndetse tubitangire n'uyu munsi kugira ngo imbaraga z'Uwiteka zongere
kutuzahura, kutuvana ahantu zidushyira ahandi. Imana yo mu ijuru iguhe umugisha. Ejo live streaming ndagutumye, ejo ndagutumiye. Haleluya. Ndanagutumye, ariko ndagutumye ubwire na mugenzi wawe, wowe udafite aho usengera, wowe udafite itorero ry'ujyamo, none ndakwinginze ngo uze duterane hano ku murongo. Erega byose birashoboka. Yesu yarabivuze neza, bibwira wa mugore w'umusamariyakazi muri Yohana mu gice cya 4. Abwira wa musamariyakazi, aramubwira ati igihe kirageze kandi niki yuko abasenga Uwiteka batakimusengera ahantu ku iriba, batamusengera i Yerusalemu, batamusengera ku misozi, batamusengera mu nyubako, ahubwo basengera Data. Abasenga Data bamusengera mu kuri no mu mwuka. Iki ryo kiye tugezemo cyuko aho turi hose tugomba kwiyaranja, tukabona uko dusenga, tukabona uko duterana. Cyane cyane wowe uri muri iki gihugu cyo ndimo, nguhaye ikaze ejo kuri streaming. Duterane, dusenge hamwe, dushimire Imana yacu, twibutse imbaraga za Mwuka Wera, twibutse imbaraga z'Imana zikorera mu bantu. Haleluya. Zigikora nguko Yesu yarari cya gihe, niko ari n'uyu munsi kandi niko azahoraho. Imana yo mu ijuru iguhe umugisha. Ejo duteranye kuri live streaming. Haleluya. Kuri ahagutse hanjye nawe. Haleluya. Niba ushaka kumenya cyane ibisobanuro by'ahagutse, ugenda urebe hariya hejuru, urebe biriya bice bihari, usoma ahagutse. Ahagutse ahantu heza, ahagutse aho gutera imbere, ahagutse ahatari intonganya, ahagutse. Haleluya. Haleluya. Ahari Umwuka Wera w'Imana. Haleluya. Imana iguhe umugisha.